Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Niba mushyashya hano, thank you so much. Niba usanzwe ureba video zanjye, thank you. Niba utarakora subscribe, please kora subscribe. Nitwa Peacine, iyi channel niyo mberekaho ibintu bijyanye n'imisatsi, na skin, umubiri, by'ubwiza byose, fashion sometimes. So welcome. Uyu munsi murabona ko hari setting itandukanye, so I'm so excited. Mbafitiye amakuru like ikibazo cyose wibaza ku bintu bijyanye n'umubiri, gusa neza, imisatsi gukura. Abantu benshi bamaze iminsi babimbaza, hari video nakoze bituma wenda abantu bagira amatsiko, sinabasobanurira ahantu ngura amavuta nisiga cyangwa se afasha gukiza nk'imisatsi icika n'ibindi bibazo byose mwakwibaza. So uyu munsi nibyo nshaka kubasubiza. Ndi ahantu hitwa Ami Body Organics. Yes, nsanzwe mbabwira ko ari brand yo kuri Instagram. This time round bafite ahantu bakorera, ntabwo kiri brand yo kuri Instagram, bafite urugo. Ni byinshi cyane, mushaka kuba mufite amatsiko, nanjye ntabwo mfite ahantu mpera, niba mushaka kwakira umuntu, the brain behind ibi byose, akagira icyo yatubwira. Welcome, Amina. Thank you. Maze iminsi mbabwira ibintu bijyanye no kwita ku ruhu, imisatsi, ibintu bikuza imisatsi, ibintu bikiza ibiheri. Hari byinshi ntazi, niyo mpamvu nakiriye Amina, ni founder, ni we watangije Ami Body Organics. Niba ntibeshye aratubwira, yatubwira ibijyanye n'amavuta. Hi, how are you? Thank you. Hello everyone. Nitwa Amina Furaha, ndiwe founder wa Ami Body Organics. Okay, Ami Body Organics ni brand nsanzwe nkoresha ngiye ku giti cyanjye. Abantu bambaza amavuta nkoresha nayakuye he, ni iki se cyafasha umusatsi gukura. Navuze reka basure ubwo mutakiboneka kuri Instagram, menye ibijyanye tubikora. Okay, thank you so much. Hano dukorera kuri Prince House, urashobora kuza hano cyangwa kodinga online, ariko basically products zacu ni iz'umubiri, imisatsi, kandi ziri natural, ziri organic. Iyo zikoresheje rwose nta side effect, you will be on a safe side. Hari Jamaican black castor oil maze iminsi nkoresha ku misatsi, mfite umusatsi wa naturel. Hari video nashizeho ku misatsi y'imbere yarakuze. Honestly ntabwo ari ukwamamaza, irakura. Yes, na glow face nayo narayikoresheje ku maso. Ni amavuta meza nkoresha. Mufite amavuta meza, hari amavuta akuza ubwanwa. Why? Kubera iki mwahisemo gukora ibintu biri organics? Kubera hari igihe tujya kugura amavuta cyangwa amasabune, ariko ntumenye ngo ni ikihe kijyanye n'umubiri wawe. Yego. Like nkawe Peacine, skin type yawe itandukanye n'iyanjye. Ntabwo dushobora gukoresha product zimwe. So niyo mpamvu bisaba ko iyo ugiye kugura, yitondera ikintu ugiye kugura ukabanza ukamenya ko kirajyana n'uruhu rwawe. So organic way is the perfect. Yes, nkanjye nahisemo ibintu biri organic kubera usanga harimo nko mu misatsi, usanga shampoo harimo sulfate, imisatsi kuma, ugasanga amavuta harimo parabens. Ibyo ni ibintu bikorwa mu nganda, ni amaproduit chimique. Yes, ugasanga bigize ingaruka ku ruhu cyangwa ku misatsi, kandi wowe wabonaga amavuta ahenze ari brand izwi. So ibintu biri organic forma birakora. Kandi ikindi ibintu biri organic, percentage nini nka 90% biba biri edible. So ikintu kiribwa ushobora kurya, trust me, uri on a safe side kuruta gukoresha petroleum jelly n'urugero. Ibikozwe muri petroli kandi ntabwo ushobora kurya. That's the difference. Ufite like beard oil, yes, amavuta y'ubwanwa. N'ay'ubwanwa, ko abagabo bagomba kwita ku bwanwa bwabo, ntabwo ugomba gukaraba ngo ugende. Yes, ugomba kubyibuha
biroroha Ugasa neza. ugasa neza Akayaga. ugashayininga Hair oil ituma umusatsi ugaruka mu ruhara. ipreventing uruhara Wow. Ku muntu utararugira. Coconut oil. ushobora kwisiga ku mubiri ushobora kwisiga mu musatsi Okay. dufite n'ama face oil bitewe n'uruhu rw'umuntu ko hari amoko ane wenda uhaye urugero hari umuntu ushobora kugira umubiri wumye hari n'ushobora kugira umubiri rimwe na rimwe ukaba wumye ubundi ukaba noneho hari n'undi ufite mu maso hatangiye gusaza. Oh yeah. So, hano usanga ari umukara waseka hagafatana. Wow, hari amavuta nabonye ngo aya yitwa baby and bump butter. Okay. Nayo abamama bisiga mu gihe batwite kugira ngo birinde kuzagira amaribori bamaze kubyara. Yongera skin elasticity. Kandi ari na safe, ushobora no kuyisiga umubebe wawe ni byinshi rero bafite ibintu byiza cyane ntabwo twabijyamo ngo tubirangize wenda ndarangiza kuri Peaceful Body and Massage Oil. Ni amavuta ya massage tutamenyereye wenda hari icyo tubwiraho mbere ko dusoza. Okay, the Peaceful Body and Massage Oil ushobora kuyakoresha nka massage. Ushobora kujya muri spa ugiye gukoresha massage ukayitwaza ubabwira amavuta yanjye massage. Ushobora no kugira spa day at home. Ugakora massage mu rugo cyangwa se n'umuntu udakunda kwisiga cream ushobora kwisiga amavuta as a daily moisturizer. Wow. So you guys, ni byinshi nababwira ariko nabashishikariza kuzaza gusura hano hantu. Ibiciro byaho ntabwo ndi buvuge kuko ni bito cyane ni amafaranga make cyane ukurikije amafaranga dusanzwe dutanga ku mavuta, ariko ugasanga afite kalite, afite agaciro gakomeye. Ngira ngo watubwira impamvu izina Miraculous. Izina Miraculous ni uko product zacu nyinshi zitwa Miraculous. Yitwa Miraculous kubera ikorera ibitangaza. Ni amavuta wisiga ariko result ubona it's a miracle. Ziruta expectations zawe cyangwa se amafaranga wabitanzeho, so it does wonders. So nashishikariza kuza gusura Body Organics bakabagira inama ku bijyanye n'uruhu. Ufite ikibazo cy'ibiheri, ufite ikibazo cy'umubiri wuma, umubiri usaza, bakakugira inama ugakoresha ibintu biri organic kuko ni byiza, birafasha. Njyewe ndi urugero nibyo nkoresha kandi birakora. Thank you so much. Thank you so much for watching this video. Niba ukunze iyi video uyihe like, ukore subscribe kandi ugikomeza kureba iyi video. Niba utarasura Body Organics ni kuri Prince House. Ushobora kuza ukareba product. Ndashyira nimero zabo kuri description box mukazabasura namwe mukirebera. Thank you.